Aha turabashimiye kandi tubahaye ikaze kuri Mihigo BFTV. Uyu nanone ni umwanya tugarutseho kuri cya kiganiro cyiza tubagezaho. Tukwibutsa gukora subscribe, share and comments. Okay, uyu munsi rero tugiye kubagezaho imirenge igize akarere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali murabizi ko Gasabo ari wo mutima w'igihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi tugiye kuganira mu karere ka Gasabo, imirenge 15 igize akarere ka Gasabo uko ikurikirana. Turahera ku murenge wa 15 tumanuka hasi kugeza ku murenge wa Mbere. Nago turubugende twita kuri kimwe buri kimwe n'imikungu n'ibiki, ahubwo turatondeka bisanzwe bire twaheraga hasi tujya hejuru, ariko nta kundi usturage turakora decreasing. So tutitsimye mu magambo rero, umurenge wa Mbere ni umurenge wa Nduba, umurenge wa Rutunga, umurenge wa Remera, umurenge wa Kinyinya, umurenge wa Kimironko, umurenge wa Kacyiru, umurenge wa Kimihurura, umurenge wa Jali, umurenge wa Gisozi, umurenge wa Gikomero, umurenge wa Gasyata n'umurenge wa Rwimbogo. Ciao ciao kabisa, turabakunda. Iyi niyo Mihigo BFTV, wowe uje bwa mbere turagushishikariza gukora subscribe, kandi mwibuke e-school kari system igezweho, kandi turabakunda. Dusura ibiciro n'ibice twabihananuye. Ciao ciao. Ndakwibutsa gukora ikindi kintu cy'ingenzi, niba uri umuyobozi, umudiregiteri cyangwa undi ufitanye isano n'icyo kigo cy'ishuri, kikaba cyara ruhijwe cyane no kuba nta sisiteme kibasha kubona kugira ngo kibashe gukora amanota y'abanyeshuri, ibidanago abarimu batabibonera igihe, lisiti z'abanyeshuri zitabonekera igihe, sisiteme nimwe nimwe, sisiteme nimwe rwose ni e-school. Dusure kuri website ya e-school www.e-school.rw, ubundi tugufashe byose, wiyandikishe ku giciro cyorohewe buri wese.